agiye kumpa amafaranga yo kugura imodoka itarisha, kandi jewe umutima waje nta bintu bishaje narabikoropsi waje ndabikura mu mawazo yaje, nasabye Imana imodoka je. Noneho ngo numva mwengo si imodoka, numva uko abivuze agiye kumpa amafaranga, mwama numva afite igitekerezo, ariko agiye kumpa amafaranga y'imodoka. Bene nyine izo zigenda ita amapiyesi agatoya, arambaza ngo se ahita avuga mu gihe mbe nibaza umutima we ngo se ibihumbi 11 by'idolari ngo bizogura imodoka woshika imbere y'abantu, umugongo wa mukunduka urako numva ese uvuze gute. Asubiyemo namwira ati ndaseka, arambaza icya kabiri ngo se ufite konte, ndayifite yinyoherereza. Ariko mu by'ukuri hari igihe wumva Imana ikoze ibintu ukabifata nk'inzozi. Hari ijambo rivuga ngo twari dusa n'abagize gute n'abarota, kandi bari ko basa n'abarota bari mu rugendo, bari direct bari mu gikorwa Imana akoze. Ariko Imana akoze akavuga ngo twari tumeze nk'abarota. Yari ko bivuga nkagira ngo icyo kirere ntikirazamo. Yamambwira ngo mukanya gato namambona message yo muri banki, ndareba sinize nasaga n'uwarota, nsubira namaje kuri banki, ese iyi message ni yanyu? Ni aya mafaranga ari kuri konti? Ati cyane. Nibyo ati cyane. Sawa. nariko sa n'uru. Haleluya. Yaratwibutse izayibuka tugacika intege. Uzirinde gucika intege, Imana izayibuka. Hanyura kuwa mbere, twavuganye ari kuwa mbere, ngo bigere kuwa gatanu umuntu arampamagara, twicarana nawe ahantu nyine hiyubashe, nyine hafite bene abo bantu bagiye kuvuga bene iryo jambo. Turicara arambwira ngo nshimiye ni wowe Mana gusa, twebwe turi abantu babazi zawe. Ndagushimiye ko ngeze ahantu heza wateguye, watoranije. Wakoze papa. Iyi tariki ku kwezi, uyu munsi, uyu mwaka, aya masaha, wari uzi ko igihe nk'iki zahagarara hano. Wakoze. Ndagushimiye mwanzi, ubwo atabishakaga, ariko nta dufite ijambo rya nyuma. Niba ufite ijambo rya nyuma kuba kwizera ndetse n'abatakwizera, ni wowe wenyine wafunguye birakunda. Iyo ufunguye ntawufunga, iyo ukinguye ntawukinga, kandi iyo ukinze ntawukingura. Ndagushimiye ku bw'aba bantu bose, ndagushimiye ku bw'abashumba bawe, ndagushimiye ku bw'igihugu, ndagushimiye ku bw'abantu bose. Ishimwe ni ryawe, bibe bitazashira ku bwa Yesu. Amen. Yesu ashimwe cyane. Mfite ibyishimo byinshi cyane. Zo kuba hano hantu. Yesu ashimwe. Kandi ndatekereza ko namwe mufite ibyishimo cyane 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 cyane. Ndashimira Imana nziza, Imana isumba byose, nyiri ijuru n'isi,
yakinguye umuryango nkaba ngeze hano hantu heza cyane, kandi nkaba asanze harahindutse bingana gutya. Yesu ashimwe. Imana ishimwe cyane. Mwashoboye gukora iki gikorwa, ibintu byarahindutse, ni byiza pe. Ndashimira Imana, ndashimira Imana yakinguye umuryango, tukaba twaje kubaramutsa, twaje kubasura, turaziranye abenshi, turakundana. Ndashimira Imana rwose ko nashoboye kuba nageze hano. Ndashimira Imana kuba dutumiye, bagatanga ubushobozi bwabo, bagatanga amafaranga menshi cyane kugira ngo tube twageze hano. Tuba twaraje kuwa kane ntibyakunda, turaza tugarukira ku kibuga cy'indege dusubira inyuma, bukeye kuwa gatanu turaza dusubira inyuma. Uyu munsi urumva ko twari twiteguye kuza kuwa kane kabisa, ntibizakunda. Kuwa gatanu ntibizakunda, tukaza twasezeye abagore n'abana n'itorero n'inshuti, tukifotoza tugashyira kuri stati, turagiye tubagasa, kandi bakabona barya twasezeye uri byagenze gute, tindi byakunze. Ariko ndashimira Imana ko byakunze. Dukomere Imana amashyi. Ndashimira abadutumiye ko batacitse intege, kandi aho hantu hose ndatekereza ko uko twazaga tugasubirayo niko hagendaga n'amafaranga ahagendera, kandi amafaranga y'indege ntabwo ari ayo kugura umugati, biratandukanye. Indege ni ikintu kindi mu rundi rwego. Ndashimira abakozi b'Imana batacitse intege, ikintu cyari mu mitima yabo barwanye naco kugeza uyu munsi, nubwo atari 100%, ariko kuko twagomba kuba turi kumwe n'abandi baririmbyi, ariko ntibyakunze bo, wenda bazoboneka ubutaha. Ariko nanone Satani yafashe ubusa. Yesu ashimwe cyane. Ndashimira Imana, ashimira abakozi b'Imana mwatwiyumviriye. Mu by'ukuri abantu badutumiye bagatanga n'amafaranga ntabwo tuziranye. Nibwo bwa mbere twari tuvuganye, nibwo bwa mbere, uyu munsi nibwo bwa mbere nababonye ku maso, ariko isi yaregeranye. Abo mutararamukanya, abo mutaziranye, mutaravugana, hari ukuntu abantu babaziranye. Niko bigenda, iterambere ryaraje, niko bimeze. Abantu benshi bakora ku mateleviziyo bafite ukuntu abantu benshi nyine kubera ko iyo bafunguye bababona, babakurikirana, ariko mu by'ukuri bo ntibatubona. Niko biza bigenda. Ariko mu by'ukuri ndashimira Imana ku bw'abo bakozi b'Imana, kandi mumfashe nabo tubaha amashyi, bakoze igikorwa gikomeye. Ndashimira Imana ku bashumba mwese uko mungana rwose. Bishop wa hano, umubyeyi wa hano, n'abandi bashumba, Pasiteri Ukumbuzi, Pasiteri Eric, twagiye tuvugana inshuro nyinshi bari mu manama. Pasiteri Jalos turavugana ibintu bimeze gutya, mukutano ko turawutegura. Twagiye tuvugana n'abashumba benshi, uko bisubiye inyuma tukavugana. Ndabashimira abakozi b'Imana uburyo bwose mwabikoze, ntimwacika intege, natwe mudusubizamo imbaraga. Mbashimire, ndabashimira cyane. Nanone umubyeyi wa hano utanga iki kibanza, Yesu ashimwe.
gutanga iki kibanza. Ikibanza ni ikintu gihenze, ikibanza kirahenze, n'ikibanza cyo kubakamo inzu kirahenze. Umuntu utarubaka inzu azobibona agiye kubaka. Kibanza cy'iki gisagara kirahenze, kugira ngo ucishure wubake kirahenze. Iki murebe wenda urugero, fata ahantu bakorera ubukwe badekoye amasaha 2-3, murebe za miliyoni 5, kandi nta kindi, ni ikibanza, ni gusa ni ikibanza rwose. Ariko nimubona iki kibanza bagitanze banezerewe, bagitanze bishimiye, bagitanze kandi sibo ba mbere, sinabo ba kabiri. Bashimire, mufashe itorero ryose dushimire Gerizo des Âmes, dushimire ababyeyi babikora neza kandi bakumva nabo si icyabo, ni icya Data wo mu ijuru. Ariko Data wo mu ijuru agira abantu azashira ibintu byose ndazapfa mu kirere. Agira ba shefu abwira ati wowe ndaguhaye, ariko nguhaye iki ni cy'abantu bose. Buriya niyo abantu benshi bagirira confession. Imana iguhaye ntibiguhaye wenyine, ibiguhaye ngubeshera wabyo. Voilà, ibiguhaye ngubeshera si cyawe nkawe, ibiguhaye ngubeshera. Hanyuma abantu benshi ntibabimenye, bakagira ngo ni ibyabo, ugasanga nyine bazamuye ibitugu ni dendo. Wana dendo muri kariti gihe ariko mu by'ukuri turabashimiye bayobozi ko mwumvishe ko ari ikibanza cy'Imana. Abantu b'Imana mwugurura imiryango baraza barisanga, turabashimiye. Hanyuma rero ndabashimiye mwese, ndiryoshe. Imana ishimwe kandi himbazwe. Reka dusome, tugiye kuvuga hejuru y'amashimwe. Perutse gukora nanjye ikintu gisa n'iki cyo gushima Imana, kubera ko abantu bagenda bakurikirana mutandao kuri YouTube, abantu benshi barakurikiranye barabibonye. Ikintu gisa, ndacyari mu mavuta yo gushima. Yesu ashimwe. Uriya barantumiye numva binko, ndacyari mu mavuta yo gushima. Ngiye kubabwira uburyo dukwiye gushima Imana kandi ni byiza. Yesu ashimwe. Hari indirimbo nabonye wa mushiki wacu, hari indirimbo ariko na Pastor Bigabo, hari indirimbo zivuga ngo waturemeye kugira gute, kuguhimbaza. Tugize gute, turabigushimiye. Imana irihagije, icyo tucumve gutyo. Imana nyirijuru irihagije. Imana nyiribihe ni Imana yihagije ku kintu cyose. Twebwe turi abantu bameze gutese, turaba. Hari ijambo muri Yesaya rivuga ngo umuntu yamugereranyije n'ivumbi riri ku munzani. Yavuze umuntu, yavuze amahanga, ngo amahanga undebera isi, ufate Amerika, ufate Uburayi, ufate Australia, urebe ibikomerezwa biri mu isi. Baza bavuga abantu bagatitira. Yaravuze ngo amahanga ngo ameze nk'umukungugu, ngo ufashe ku munzani wo gupima ibirayi. Urabona ingene ibirayi biba bimeze, ibirayi, ibiharagi, urabo twadukungugu tuba harya, apana ikinongo akavumbika. Ngo amahanga ni kwagerera, yabuze uko atwita, ni nkaho tutabaho. Nose ari umuntu uzureba wa mukungugu wafashe ku biraya,
ndebere kaka umuntu niyumva ko yakomeye yega zoba akomeye, tuvuge ko akomeye, Sawuli akomeye, ariko uzoba utarasoma ibyanditswe. Umuntu gukomera kwe nuko uja muri iki gitabo ukareba ibiza bikomeza umuntu, ukaja hano mu byanditswe ukareba igihe umuntu ukomeye, umuntu w'Imana ivuze ngo uyu muntu ni sawa, uyu muntu nawe ameze neza, umuntu. Ariko nyuma yuko ijambo ry'Imana ribivuga, umuntu ni muto, umuntu uzu mu kanya twese tugiye kuryama, turyame dusinzire twasame. Umuntu wize ntamenya ko yize, umuntu ufite amafaranga menshi kuri konti iriya wujuje ntamenya ko ayafite, utagira na bodaboda ntamenya ko atazigira. Twese duhweri, turama duhwerera rimwe, wenda gusa bitandukanye n'igihe ibitotsi bigufatira. Ariko niwuzu umubyeyi, ureba umubyeyi n'umwana, ingene uruhinja rutaba rufite ububasha ingene ameze, wibuka ubushobozi bwe. Ariko hari aho bigera ugasanga mama, ugasanga umubyeyi aha, bombi ntawaho utekereza. Ngaho kikubwira ko nyabuna bwira mugenzi wawe ngo worohe tworohe rwose, ntatera bwoba, tworohe. Iyo umuntu akangutse asubiyemo gato, asubiyemo asuye kugira nibwo umuntu ati ukabona nyine wibutse amafaranga yawe, wibutse ko ufite diplome ikomeye, wibutse ko hari abantu bagutegereje ngo bakubitiremo, kubakubitiramo murabyibuka, ngo barebere nawe ukumva nyine wakubisemo costume, wakubisemo akamodoka kawe, birakunze ni sawa. Ariko rwose hari aho bigera wowe na bebe utaragira ukwezi muba egare. Haleluya. Ariko Imana yaturemeye ikintu gikomeye, ikintu uyu muryango wateguwe, n'icyo Imana yaturemeye, kandi nicyo tuzakora mu ijuru iteka n'iteka. Haleluya. Nicyo tuzakora gusa, nta kindi. Uzosoma ibyanditswe, nicyo tuzakora gusa. Ariko ntituzobikorera mu ijuru gusa. Nkunda indirimbo ya Rehoboti ivuga ngo mu ijuru bagira gute? Barahimbaza. Mu isi bararirimba, mu ijuru barahimbaza. Ariko mu isi natwe tugira indirimbo tukaririmba. Mu ijuru ntituzoja gusa gukorera ako kazi mu ijuru, no tutangirira mu isi haba indirimbo. Kandi kuri buri kintu nuryama ukabyuka uzubyukana indirimbo. Nubona uteye intambwe imwe, hari umwuka, umuntu ubana n'umwuka w'Imana agira indirimbo muri we izimuhishurira ngo erega iki ni igitangaza cy'Imana. Haleluya. Mu ijuru barahimbaza, mu ijuru barahimbaza, mu ijuru baragira gute? Mu ijuru barahimbaza, mu isi Haleluya. Mwe mwicaye ndabahamagara mu kanya simbagore. Reka dusome imbari bishop dusomera nimbare ndi mundu zambona ze gusoma. Okay. Sawa sawa. Mwarakoze kudutumira kugira ngo tuze tubwirane uburyo dukwiye gushima Imana. Haleluya.
kandi turabikora. Zaburi 100, ongera dusomere ico gitero niturangiza dusoma ahandi. Tuvuga umwanya muto, tubareke tuje kuruhuka, mwaraye kwijoro, ejo tuzakomereza umunsi wose n'iki cyumweru cyose. Zaburi 103 aravuga ngo mutima wanje himbaza uhoraho, namwe bimbamo byose yego muhimbaza izina ryiwe ryera. Yego. Mutima wanje himbaza uhoraho, ntiwibagire ibyiza yakugiriye byose. Amen. Ukiraho, mutima wanje himbaza Imana ihoraho, mwabindimo umva amakuru. Dawudi ni umugabo udasanzwe kandi ntasanzwe ukundi, nuko yagiraga umwuka w'Imana umuhishurira. Yafashe ingingo ze arazidetaya, azishira muri detaye, akavuga ngo kuguru himbaza, kuboko himbaza, arazifata arazitandukanya. Ukuguru ni ukuguru nyine, ukuboko ni ukuboko, umutwe ni umutwe, amara ni amara, ibihaha ni ibihaha, umugongo ni umugongo, imitsi ni imitsi. Aravuga ngo mwabingize byose, mwabindi mwo nimugire gute, nimuhimbaze izina rye ryera. Afata ingingo ze arazitandukanya. Mwumve aho ibi bintu bikomereye. Yirinze kwifata utya ngo abibumbire hamwe. Yabonye afite umwanya, kubera iki mbumba ikintu ni ngaho ntabwo kizoba gisobanutse, ndahabanda ikintu kidasobanutse. Reka mbabwire ngo mutima wanjye himba, namwe mwabindi mwo byose. Ibimugize ni ukuboko, ni ukuguru, ni umutwe, ni umugongo, ni ingingo zose. Hanyuma ukuguru konyine kuza gushima Imana. Hari indirimbo kera abayumbe bagazarimba tukiri abana. Haleluya, maana yake sifu Mungu, wimbo wao malaika, oh nitaimba haleluya. Bagahera ku maguru, baruha bakicara, twagaza tuyita ngo ni makeri. No ukaja muri gahunda yo kudetaya, ahera ku ngingo, agenda azicyagaguramo, warangize arazibwira ngo mwese mwige gushima ihoraho, kuko iriya niyo yo gushimwa. Twebwe turabo gushima, ariko iyo niyo yo gushimwa, kuko irakwiye gushimwa. Niyo niduha kurya, niduha kubyara, niduha kwambara, niduha ibyishimo, nidukiza indwara, niyo aja muri detaye yo kwishima. Iyo bigenze gutyo, umuntu abikoze gutyo, aba afite umwuka w'Imana umuhishurira bene ayo makuru. Haleluya. Eka udusomere basome, ntibasome mu Kirundi, mwebwe bafite Kirundi musome. Ndashaka ko dusoma mu Kinyarwanda kugira ngo mzumve neza. Mwebwe musome mu Kirundi muragenda mubyumva, kugira ngo nsobanure neza nuko bisoma mzumva. Zaburi 106 murongo wa mbere. Bibiliya iravuze ngo haleluya, nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Twage dukomeze, komeza turacyagira. ninde ubasha kuvuga imirimo ikomeye Uwiteka yakoze? Yego, cyangwa kwerekana ishimwe rye ryose? Ugende gahoro Pasiteri Rukumbuzi. Ninde ubasha kuvuga imirimo
ikome Uwiteka yakoze. yego. Cyangwa kwerekana ishimwe rye ryose. Ninde ushobora kwerekana ishimwe rye ryose? Hahirwa bitondera ibitunganye. Yego. Hahirwa ukora ibyo gukiranuka iminsi yose. Amen. Amen. Ninde ubasha kuvuga? Ninde ufite kapasite? Ninde ufite ubushobozi bwo kuvuga? Kuko irareze. Ariko imirimo y'Imana ikomeye, nta ufite ubushobozi, nta n'ufite ububasha bwo kuvuga imirimo. Ariko hari ukuntu kuyivuga ngo uyibwire abantu, uyidetaye ikintu ku kindi, biragoye cyane. Ariko umwuka w'Imana ubana natwe agenda atwigisha uburyo utazigera usuzugura, utazigera utamenya, uburyo no gutambuka byose ari ukuboko kwiza kw'Imana, ari Imana ibiguhaye. Haleluya. Inta turuzi hari ukuntu kubera nyine ubuzima bw'abantu ko abantu bateye, hari igihe Imana igenda ikora ibintu titubibone, tukabibona ngo umunsi umwe umukobwa wacu umukristo bwarabyutse mu gitondo basanga yabaye pararize. Yabaye pararize ni ukuvuga ngo igice kimwe ko kirakora gutya nyine, yaba iki gice guhera aha biraza, iki gice cyose n'ukuguru n'ukuboko yabaye pararize. Nta cyabaye, bwakeye gusa umuntu yabaye pararize. Yabigiranye amezi 4, baza kumusengera arakira. Ngo buce arasa kandi buca mu gitondo atavuga, yamemye, nta wagira gutya, atangira gukoresha amarenga. Nyuma y'amezi 3 birongera birasubirana, kugira ngo wumve ko wabyutse mu gitondo ukabona uteye intambwe birakunze, ukabona urambuye ikiganza birakunze, ukabona uravuze ntuwawe binyuranya, tuwafate. Buriya kuba umuntu gusa atekereza no kwambara ishati imeshe, ibintu biri muri gahunda, ukaja ku isoko ugahaha, ukagaruka mu rugo ugakora umushinga bakawunyuzamwo bakawufinansa, ifaranga zigatangwa. Hari umuntu utuye hanze y'iki gikuta uza wohereza bene icyo kintu. Hari umuririmbyi bavuze ngo yo tukayifata nk'ibisanzwe, imwe na rimwe tukumva ko byari bikwiye no kuba. Aho niho nshaka, nyamara burya hari Imana. Haleluya. Itangira gira mvuga ko kantu. Imwe tukumva ko byari bikwiye. Subiramo twitonde. Mu buzima hari ibyiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe. Rimwe na rimwe tukumva ko birakwiye ko bibaho. Nyamara burya hari Imana isumba byose ibikora, yitwa Uwiteka n'ingabo. Haleluya. Rimwe na rimwe, nyamara burya hari Imana isumba byose igira gute, ibikora. Inyuma y'irido iziterera ibitotsi, ibi nyuma y'irido niko systeme yayikora, igaterera ubuzima bwiza, igaterera kubana neza n'umuryango. Kuko ababyeyi batubwiye ati hasigaye imyaka 40 urushako, ariko muzi ngene urushako rw'iki gihe rugoye. Urushako, mugabo n'umugore mwahuye mukuze mukabana, 10 rigashira irindi rikaza nyuma. Nyamara burya hari Imana isumba byose, ibi nyuma y'irido iziterera, gaterera ubukwe.
gaterera akazi, gaterera imana, gaterera ubuzima bwiza. Izi igira ahantu izi binyuze ugaca mu gitondo. Haleluya, haleluya. Zogenda naje ndacyari mu mavuta y'amashimwe, naje kubabwiriramwe ibitanga ibya bene data njyewe simbizi, nta makuru mbifiteho, nibo babizi cyane, ariko naje nzogenda mbabwira uburyo bwake mu gitondo nama ibintu byama bihinduka, ariko ngopa bakukubita igisimba baze mbabwira. Ndabyibutse Mana mu izina rya Yesu Kristo, ndabyibutse Mana ukuboko kwawe kwiza, Mana la forume krima. Muzamura amaboko yanyu. Haleluya. Nyamara burya hari Imana isumba zose igira gute? Ibikora. Ntabwo ari ubwenge bwacu, ntabwo ari agatuza. Amaso yacu yabonye byinshi, Amatwi yacu yumvise byinshi, inanga zacu yazaguriye kumukorera. Aho ibyo akora n'imbabazi agirira, nibyo bituma tumukunda. Imbere ye niyo hari byose twifuza. ndiyo Uwiteka ashimwe, ashimwe. reka dukomere Imana yacu. Bene data, Imana rero nyiribihe ikunda cyane ko iyo imaze gukora imirimo biza mu mitima yacu, twavuga ngo Mana yaremye ijuru n'isi. Yego, niwe wambaye inzu, niwe wambaye aba bana, niwe watumye baje ku ishuri bakazana aya manota, niwe wankijije iyi ndwara, niwe wambaye kubyuka mu gitondo ndamahoro, niwe wambaye kuba afite ubu bwenge bumenye no gupasa umwenda cyangwa ukamenya ko umwenda wanduye. Ni wowe dofete ugatangira kuja muri detaye yo kuvuga birya byose wakorewe. Imana ibikunda cyane. Haleluya. Ugatangiruka ni wowe wambaye kuja imbere y'abantu no kuvuga abantu bakabyumva ubwenge. Abantu bagira ubwenge reka uzuje imbere y'abantu bakagusesa, bakakuyungurura, bakakugosora, bakagucishamo uruje, cyangwa bakavuga ngo Imana yaguhaye umugisha. Abantu bagira ubwenge. Uzuje imbere y'abantu, abantu bavuga ati ninde washize uriya muntu hariya, ninde vraiment, ko abantu baracanganyikiwe mu buryo uyu muntu ari iyo rero impano yose y'Imana, Imana ikunda ngo tubigarukeho, dutangire tuvuge ngo nyiribihe Mana we, amaso yacu yabonye byinshi, amatwi yacu yumvishe byinshi, ibyiza yakoze. Wa Mana ushimwe, uhimbaze. Ugatangira mukabibwirana n'umugore, ugatangira ukabibwira abaturanyi bawe, ugatangira ukabivuga ukabidetaya. Nimba Imana yaraguhaye igisirimba muri wowe, ugatangira niki Dawudi yakoraga akavuga ngo byamureze, mutima wanje himbaza Uwiteka. Namwe mwabingize byose, mwangingo zaje mwama, akagaruka akavuga imirimo y'Imana, yarangiza akabivuga muri detail. Reka dusome ja muri Zaburi 100 gira nsoza, tuzakomeza ejo. Haleluya. Abashoboye kubyina igisirimba kuko kwaje jewe ndaragiha. Uyu mwana ni sawa, ni sawa, uyu ni sawa navivuye
kandi umukunga jewe n'umuziki wose muri rusange twabanye na Mima umuziki wose wa mutima aza koraho yazunguza intoki kuri sente kabiri gatatu ntamamenye ngo umuntu afite umuziki Imana umushizemo cyangwa karadumbaguza gusara ukunda katwe twese hari umuntu udakunda umuziki ba oya ariko kumenya ngo uyu muntu aya twabanye na Mima umuziki wose gusa kuha abantu sinobushobora ariko kumenya ngo bazereke data semeni haleluya tugiye kuvuga ingene Dawudi we yagaza bikeza yagaza mana mwakoze muryango mwiza gutegura iki gihe abantu tukibukanya ushima ningene umutsi mu buryo ukikamo ingene izira ya ukabitekereza uzi ko hari igihe ibintu bikorogani igihe haragika ikaje ahantu atari wowe ukabyita ngo ni ibi byoroshe nyamara hari Imana isumba byose igira gute hari ukundi bige hari ukundi biko itegetse ngahe pastor Jane 136 tugende gahoro niturangiza turangiriza umukunga dutahe tuze kwakira umushumba wacu adusabira umugisha nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza nimwumve mwabantu mwe b'Imana mwe tuje muri detail tutuze mwumve ibi bintu mwumve uyu mugabo mwumve ingene yashimye Imana mwumve ingene yashimye mubzu abadafite bibiri nimushaka mureke dusomere twese mwumve ingene yashimye ariko kubera ko imvugo zigiye hari ukuntu zimwe zitavuga kimwe wenda wasoma ngaho nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza yego kuko imbabazi ze zihoraho iteka yego nimushimire Imana y'Amana yego kuko imbabazi ze zihoraho yari kabwira abantu icyo gihe yari kubabwira abantu ngo nimushime aha nimushime umwami w'abantu yego ikora ibitangazayo nimushime karagaruka niwe karaje kuvuga ikindi akabanza nimushime mbere yo kuvuga kiriya akabanza akavuga ngo nimushime ikora ibitangaza gushima bigenda bigaruka inshuro n'inshuro nimushime aha nimushime ikora ibitangazayo kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose yego nimushime yaremesheje ijuru ubwenge yagaze areba ijuru iwe akabona amashimwe yareba gutya biriya ibicu akabona amaboko y'Imana akomeye yagaze twebwe hari igihe ureba tunabitekerezeho ariko iwe yagaze arangiza ibicu gutya akabona ayiwe ariko wa Mana umunsi bwa mbere itonde gato umunsi bwa mbere nuri indege narumiwe nakubiswe n'inkuba ndavuga hari ukikintu ni ariko abazungu nibagende batwica uko bashaka ariko n'abagabo ikintu kingana n'iri kanisa kiza kigendeye ijuru ubusa gusa urebe kiri kanisa rikama rihaguruka rikama rigenda iminsi 2-3 ariko rigashika narahwereye ndavuga ngo ariko uku ni gute naratangaye ariko abazungu nako Dawudi yagaze avuga ngo yagaze areba ibicu nimushime iyaremesheje ijuru ubwenge murebe ijuru muvuge ngo ariko wama uko uteye uti urigitangaza
wareba ibicu ukamuvuga ngo Mana uri igitangaza komereza upasite yego teka ryose iyasa umva karagenda sasa mu byo yaremye iyasanzuye Tanganyika muvuge ngo Tanganyika yareba Tanganyika akavuga ngo Mana uri igitangaza aho komeza mundebere Tanganyika n'ishanga zibamwe aho mwarubeye natwe iriya zazitugeraho zitaza zishira yabireba ntavuge gusa ngo aragiye afashe indagara ngo biraranga iwe akamahimba indirimbo kavuga ngo ariko Mama izi ndagara zidashira ukundi guti ni sokuru se wazishizemo oya ni mama wacu ni nyogokuru abarundi barobeye zaruwa zikagera no muri Amerika zivuye iki niki iwe yagaze bireba akamabona ubwenge bw'Imana akabona ubuhangange utangaye yarangiza agashima Imana. Haleluya. Tiyagaze ibona gusa ngo avire mwaho yagaze abibona agashima Imana yarebye inyanja Tanganyika wa Mana uri igitangaza aho zihora witeka ryose aho yego izuba ibiva aho bikomeye yareba izuba we akarikuramwo kuramya tazareba izuba ngo avire mwa azabona ukuboko kw'Imana gukomeye kweli aho yego teka ryose aho yego zihora inyenyeri aho yego abantu bagira abanzi yagiraga abanzi biwabo bibuka amateka basakuru wabo akavuga ngo yakubitiye abanzi wabakubitiye kure wa Mana we abadashaka kombaho abadashaka ku buzima bwanje babujwigirisha nawe warabajwigirisha yarangiza akamahimba akashima Imana aho yego muri detail aho soma pastor zahoteka ryose aho ibakuje intoki z'imbaraga n'ukuboko kurambutse aho komeza nimushime yatandukanyije inyanja itukura zihora witeka ryose aho igacisha Isiraheli hagati y'amazi detaye y'ibitangaza ntiyagaze avira mwaho inyanja yacitsemo kabiri agomba kwandika zabura akazasiga bakadona barukuzi n'ababigabo akazasigara ababwira ngo yewe igihe cyacu Imana yaciyemo inyanja. Haleluya. aho twagiye yego igakunkumura muri detail ibitangaza komeza yego zihora witeka ryose aho zayizira witeka ryose ikica abana izo ni detail zo kuvuga imirimo akomeza naho aha teka ryose aho bibeho umwandu
Iteka ryose komeza umwana w'Abisirayeli Yego. aramubaye kuko imbaraga zayo zihora iteka ryose yaratwibutse yaratwibutse yego haleluya yibutse twebwe ubwo twari dukishwe bugu wanasifiwe yaratwibutse iza yibuka haleluya yaratwibutse Dawudi yabivuze ngo yaratwibutse ubwo twari tugize gute ubwo twari ducishijwe bugufi aho mu Kirundi avuze aho twari mu magomba Imana izayibuka abantu haleluya bangu wicara buke pastor gira mvuga ingene yanyibutse naje zoza ngenda bakonyorera najwigire ndi mu magogwa sinza nibagirwa ayo masengesho nakoreye hano yameza atanu ari mu kibenga kwa Dorikasi yitwaga Kamanyana mu izina ry'ikirundi twari twaramuhimbye izina Dorikasi abashumba baramuzi bazi nayo makuru yose ngiye kubabwira haleluya abantu batuye hano bagaze bazase kado aba hano abi Kigali abakwande njewe naje cyo gisubizo sinogisubiza sinari nzahomba nari ngogwi iraho twagaza tuzano tugasirimba nuko aho nyine umuntu twabona turamukishe neza twaje kurari wabo mbese tukabona rimwe babigabo nyabona ngaho ni mu turebe nuko turaho muzukuri tababesha nagaza ndeba nkare ubuzima bwanje nabureba simbone ejo hazaza ngareba kabona umwijima wicura burindi ta diplome hari umuhungu umwe yagaza yigisha mushikiwe agaza mwigisha ku ishuri akamwishurira noneho mushikiwe akagira amanota make cyane akamaza nyine ari uwanyuma kandi mu batsinzwe noneho umunsi umwe azanye birete avuye muri interna musaza wararakara cyane avuga ngo ariko ukiriya gipfu cy'umukobwa gipfu kintu gipfu umuntu yobu wanyuma uko aje kwishura akaba wanyuma uko agiye akagaruka nta kantu na kamwe asaza yumva na uri gipfu aravuga amagambo y'igipfu n'ubupfapfa n'ikintu kiraho kidafite imbere kidafite inyuma kubera ngo yazatanga amafaranga kandi uburakari n'umutima nyine ubabaye amafaranga murabizi ko atari umucanga kuja gutora kuri Tanganyika oya warangize undi muntu wari kumwe nawe twaraho nyine amutuka undi muntu arambwira ngo mushiki wawe sigipfu ngo ahubwo ngo azasubiza uko umwarimu atabajije naje nagazasubiza uko mwarimu atabajije mbabwije ukuri bagaza bandika simenye ngo banditse iki simenye ngo bavuze iki ndasubiza iki noneho nirebera muri ako kazitiro ako Dawudi azi kuvuga ngo yaratwibutse ubwo twari tugize twari ducisha apana twari twicisha bugufi kwicisha bugufi no gucishwa bugufi biratandukanye twari duhwereye guhwera ukareba uri umuhungu ugiye kizagira ushe gutereta uzicaza umukobwa umubwire ngo ndigisirimbe uzicaza umukobwa umubwire ngo nzamva i Kigali ngo nkazi Bujumbura nasabye imba nasabye itike yo kuza gusirimba apana kuza kubwiriza kandi hano muri Gerizo nasabye itike yo kuza gusirimba ni firimbi
nama yizagirage ngo ngiresha gutya karega yagira ipendo nje utara nje naringira bibiri abandi bagiraga bibiri ni ipendo n'ingunga noneho karebiye circulation nabireba nkavuga ngo ma ejo bundi nkora igitaramo cy'amashimwe naje naributse. Haleluya. Nibuka ibyo bihe, nibuka ibyo bintu, nibuka ibujumbura, nibuka ikigali, nibuka ibitaramo, ndibuka ndakarura amashimwe. Ico gihe nari ngiye muri Nibature ndebye ingene imodoka zibiri ziparitse imbere y'inzu yaje. Ndavuga atari uku ni gute? Uku ni gute? Yaratwibutse ubwo twari ducishijwe bugufi kuko imbabazi zayo zihora witeka ryose. Muri Nibature icyumweru kimwe gutya vuye muri Nibature nagaza ngenda na moto vuye iwanje kaja kwikanisa na moto. Ngubuce mu cyumweru kimwe tuvuganye n'umuntu arambwira uri Burayi arambwira ngo nabibwiye pasteur Kumusi icu mu gitondo tuvuganye arambwira ngo ndamubwira ati reka mfata akamoto nje kwikanisa amasaha ndabona hari gahunda afite kwikanisa ngo moto ati moto ati moto ati cyane wowe ati no ari ngorane ngorane zi moto se ko mfite kuyishura ngo harya ngo imodoka ho ngo igura ngahe imodoka ndavuga ngo kubera ko nigezeho gutunga imodoka kanisa ryambaye impano y'imodoka ariko ngo buce nyine ntiyagira igihe kirekire ndayigurisha nguma kuri moto. Hanyuma namavuga ngo uyu muntu ni inshuti yanje aranyifurije umugisha ariko agiye kumpa amafaranga yo kugura imodoka itarisha kandi jewe umutima wanje nta bintu bishaje narabikorofsi wanje ndabikura mu mawazo yanje nasabye Imana imodoka noneho ngo numva mwengwe si imodoka numva uko abivuze agiye kumpa amafaranga nama numva afite igitekerezo ariko agiye kumpa amafaranga y'imodoka bene nyine izo zigenda ita amapiesi agatoya arambaza ngo se ahita avuga mu gihe mbe nibaza mutima we ngo se ibihumbi 11 by'idolari ngo bizogura imodoka aho woshika imbere y'abantu umugongo wa mukunduka urako numva ese uvuze gute asubiyemo namwira ati ndaseka arambaza icyakabiri ngo se ufite konte ndayifite yinyoherereza ariko mu by'ukuri hari igihe wumva Imana ikoze ibintu ukabifata nk'inzozi. Hari ijambo rivuga ngo twari dusa n'abagize gute n'abarota kandi bari ko basa n'abarota bari mu rugendo bari direct bari mu gikorwa Imana akoze ariko Imana akoze akavuga ngo twari tumeze nk'abarota. Yari ko bivuga nkagira ngo icyo kirere ntikirazamo yamambwira ngo mukanya gato namambona message yo muri bank ndareba sinize nasaga n'uwahurota nsubira namaje kuri bank ese iyi message ni yanyu ni aya mafaranga ari kuri konti ati cyane nibyo ati cyane sawa nariko sa n'ubu. Haleluya. Yaratwibutse izayibuka tugacika intege uzirinde gucika intege Imana izayibuka. Hanyura kuwa mbere twavuganye ari kuwa mbere ngo bigere kuwa gatanu umuntu arampamagara twicarana nawe ahantu
ahantu nyine hiyubashe nyine hafite bene abo bantu bagiye kuvuga bene iryo jambo. Turicara arambwira ngo pasite, iyo nkubonye kuri moto bizabimba inzangira iso, none kuwa mbere uzoze duhure ahantu amamodoka zo gurishirizwa, gira hari ikintu mu mutima wanje numvishe nogomba kugukorera. Ndavuga ati subiramo. Asubiyemo. Namubwira ngo Imana yangiriye neza, kuri konte hari amafaranga umuntu yampaye yo kugura imodoka, none icyo kibazo cyararangiye. Atega azamura ukuboko aravuga ngo Imana ishimwe. Uwo ni umugisha w'uwo muntu, naje mfite icyo Imana yashyize ku mutima. Wabe ndagenda mbwira umugore muha message ya kabiri, ndavuga ati yewe Imana iratwibuye. Komeze yararirimbye aravuga ngo Imana iraduteturuye iyo mwijurira twibutse. Haleluya! Imana iziteturura iyo mwijuru iza yibuka. Kuwa mbere arampamagara turagenda ngo dushike, ariko abantu bamenye gutangira Imana. Abo bantu arambwira ngo ngiye, bayisohoye gutya muri kontineri iri 0 kilometer nziza. Ndagira ngo mwagiye muyibona kuri social media. Kofi yarayibona, wayigezemo iwega yayikoze Kofi, ngira ngo yayigendeye. Naje nza nyireba gutya, nukuri ndavuga ngo Mana waratwibutse. Muri uko kwezi nibwo twimutse tuja mu nzu yacu. Umva amakuru soza. Imana ikunda ngo izi imbere y'abantu babwire ngo nabayeho mu buzima bwo kuba mu cyumba kabaza Imana ngo ariko Mana ukuni ba alarme yagazigenda yagazirepeta kuwa gatanu, ikansiga mu cyumba kagikoropa, kamesa amashuka, gakoropa icyumba, kamesa na dushati two kuja gusirimbana. Ikagenda umwaka ukaza ugashira, uwundi ukaza ugashira. Nashatse mfite imyaka 36. Iyo struggle yo Imana ikunda ko nica kavuga ngo Mana bagaza maseza gasora 500 cyangwa 1000 cyangwa 5 na Jeff bakaba kagura chapati nazaga n'abagabo bose barabizi. Uyu munsi Imana ikunda ngo mvuge ngo Mana nicaye mu ndege konda Mana nyiribihe, bivuge mu mazina, bivuge muri detail, mvuge uburyo sigazora amafaranga yo guhaha, kabivuga muri detail. Imana niyo ntabwo ari diplome yaje, ntayo nagazasubiza uko mwari matabashije, tayo tafadhali tayo. Ariko Imana ikunda ngo mbibwira mbabwire ngo dore esikariye ya mbere, dore ya kabiri, dore ya gatatu, dore ya kane, dore ya gatanu, dore ya gatanu. Hatari mu mwuka hari abantu bagira amatwi abadayimoni bicayemo ngo kuriya ngo ashatse kutubwira bakumva ko umutima wanje ntiyabamo kwiye. Aba babyeyi sibo bakorewe byinshi kuruta abantu. Gusa iyo wibutse, iyo utahuye, Imana ikunda ngo tuvuga amakuru ya Kawunga, tuyavuga uburyo yaduhaye ubwenge, tugakora ibintu bigakunda bikavamo umusaruro. Hanyuma tuvuge ngo hari Imana isumba zose, igira gute ibikora. Imana irabikunda. Haleluya, Haleluya. tuvuga uburyo nakurikiranye Bishop avuga nijo uburyo abazungu bicaye naje amakuru ndaya, sindi umugeri zose naje amakuru ndaya, uburyo abazungu bicaye muri Amerika Imana ikanyuso yabinyushije. Abarundi bari bafite amafaranga menshi n'ubarayagira, ariko si Imana yanyushije.
imana ikunda ngo mukore wa munsi mukuru muvuge ngo dore urugendo nirwo Dawudi yakoze. Dore urugendo rw'uburyo imana yasatuye inyanja titwumva inyanja ko ari ryo jambo ry'imana, ariko ubuzima bwacu imana yakozeho ngo tubyite ayandi marangamutima yo kwirata. Oya siko. Haleluya. Ikunda ngo tuvuge detail, ikunda ngo tuvuge ishati. Uburyo n'ubundi ibyanditswe nabo ni amashati, ni imisozi, ni amazu, ni ingamiya, ni urugamba, n'abanzi, ni inyanja gucikamo kabiri. Ofete ni ibi nyine bisa n'ibyacu. Hanyuma tujye muri detail, niturangiza abasore baza dutangira umukunga gahoro gahoro, tujye mu miguruko. Abapapa bashima Imana mu mukunga wabo, abamama bakenyerera bafata amapeni bavuge ngo Uwiteka we uri mwiza, ukwiye gushimwa, ukwiye guhimbazwa. Haleluya. Hanyuma Imana yicaye mu mashimwe y'abana tuje muri detail. Uwiteka Mana waciye mu inyanja, bagiye muri detail y'abasekuruza. Mana waratwibutse, bagiye muri detail. Mana kurubakira ikanisa murareba aya ni amafaranga za miliyari na za miliyari anetaje. Mwebwe hari Imana igira gute ibiko. Hanyuma twicare amaze tuzungurutse izo ndirimbo. Ishimwe ryaje sizo yuzuza ishimwe ryawe n'ubwibyaremwe byose bitogushima. Ishimwe niyo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe ryo buturo bwawe. Mwami Mana, ishimwe ryo mwambaro wawe uhoraho, ishimwe ryo buturo bwawe. Mwami Mana, Ishimwe niyo kuko ntacyo dushoboye kwikorera. Haba n'ibitotsi biriya bitoya tutaza tuvuga mu izina.